Mushiki wabo Sari hawe imyaka 14 y'amavuko uhagatiye uwe wa mezi 7 mu marira menshi yatangaje ko aterwa ipfunwe no kuba yarabyaye akiri muto agatangaza ko ahangayikijwe n'ubuzima bushariri yari kunyuramo kuko hari nubwo atabona igikoma nk'umubyeyi. Twabaga ahantu mu gipangu umuntu yarangije aranshuka neza niga mu ishuri ndivamo kwiga birananira mpita mbivamo ndabyara nigaga mu wa kane primaire ahagana he ikibungo namubyariye ikibungo. Ufite imyaka ingahe? Imyaka 14. Wamubyariye ku bihe bitaro? Bya kibungo bikuru. Nubayo mu buzima bubi kurya ntago tubona uko turya turya yabonye ikiraka cyo gufura. Ntabwo ntabwo njye ngo igikoma kandi mba ngomba kumwonsa. Tubayeho nabi cyane. Kunera umwana birangora no kwiga ndashaka gusubira mu ishuri. Ngo mbonye unera inkunga nkasubiramo nasubiramo ndabishaka. Uba wiyumva ute rero kuba ufite umwana ukiri mutoya ungana uko? Mba niyumvamo nabi, mba numva namuterura, namuha n'ibere ndi kumwe n'abandi. Basaba kuba bajya bamfasha bakampa ibyo kurya bakampa n'ibyo kwambara kuko umwana wanjye nta myenda agira yo kwambara. Nta n'ibyo mbona byo kumuha byo kurya kuko yagejeje igihe cyo kurya. Afite amezi 7. Musa Nabaganwa Asia ni nyina wabo wasari hatangaza ko uyu mwana byamugoye kubyara afite imyaka 13 y'amavuko nawe akemeza ko imibereho yaba ari imbogamizi ku mibereho myiza y'ababana agasaba ko yaba leta cyangwa undi mugira neza yabafasha. Ubwo nyine kugira ngo turye no gushakisha ibyo biraka nkuri biraka byo gufura cyangwa se ubwo buyede. Iyo nakibonye turarya naba ntakibonye nibyo. Mu buzima bwa Sari hakonse umwana ntago abyakira kuko na ninjoro ndabyuka nkajya kureba umwana n'imbarize nkasanga Sari yisinziriye umwana nkamuganti kanguka wonse umwana dore umwana arimo kurira. Rimwe akanambwira ati ngewe rwose uyu mwana ngewe mbonye papa we namumujugunyira no kwicara mu bandi bana bangana kugira ngo azajye konsa umwana cyangwa se twaba twabonye n'utwo dufaranga twaba tugiye mu isoko umwana akarira muhetse ukabona ntashaka kumukuramo ngo amwonse nkamugasari hayicara hari ubanze wonse umwana n'umwonsa ntagari bugendarira akicara no kumuha ibere ukabona ari kwihishahisha. Iyo leta irahari yanadufasha rwose kuko twumva n'abandi bose bafasha. Natwe rero tugize Imana tukabona umuntu udufasha twabishima rwose kuko leta yacu nta muntu itererana. Agize Imana akabona umuntu umufasha rwose nta kibazo yagira kuko natwe nibwo busaba turi kubafasha kugira ngo umukoro buri ubuvugizi abashe kugira umuterankunga wamufasha. Ubuzima barimo butari bwiza butanakwiriye umubyeyi ukiri muto nk'uyu wahuye n'ikibazo cyo guhohoterwa bwemezwa n'abaturanyi babo bajya babagoboka kugira ngo bakore ku munwa. Ubuzima babayemo ntabwo ari ubw'umubyeyi wonsa abana n'uyu mumama. Uyu mumama nta mugabo agira, uyu mumama n'umupfakazi wibana hanga aha nta kazi agira araburara n'iri joro ndetse baburaye baburaye nge ndabizi kuko saa sita twasangiye uyu mubyeyi mbona ameze nabi atabona icyo bagera ko bararya umubaga kandi n'ibishyimbo batetse nabyo ni umuntu ubibahaye ubibahaye nge ndamuzi. Yesu bararya umubyeyi ararya ibishyimbo abona amashereka nibyo nanjye nibyo mbona ari ikibazo. Nese umwana nyina araba yariye uriya umubaga w'ibishyimbo ntangereko uretse ko Imana yaca inzira nk'umuturanyi yabona bitetse kuriya wundi akabazanya ako gafuka ubugari bakadabanganya bakarya urambwira ngo ibyo ni ibiryo byatunga umuntu w'umubyeyi wonsa. Bakabafasha bakagira ikintu babafasha bakajya babagenera nabo nk'abantu batishoboye. Uzamukunda Sauda nawe ni nyina wabo wasari hatangaza ko bababajwe no kuba uyu mwana magingo yatarahabwa ubutabera akagaya ubuyobozi bwarangaranye uyu mwana ndetse n'abaganga bamubyaje. Ndibaza ahantu uyu mwana yabagasake hari abayobozi kuko buri mudugudu ufite umunyesibo ufite mudugudu ufite mutekano. Ese abo bayobozi bo hasi bo mu nzego zo hasi ndifuza ko ribu yazagira ikibabazaho uyu mwana ngo bigeze babona twite ko yavuye muri urwo rugo inda ifite amezi 9
ese umuganga wabyaje uyu mwana uwo muganga we ndumva na ndumva nashaka kumutekerezaho yimba byaza afite umutima wa kimuntu yimba ari inyamaswa nago mbizi kuko kuri isaha ya none hanje ndabona ari inyamaswa kuko sinzi ukuntu waba uri kubyaza umwana uri kureba ifishe byaroroshye n'ukujya kubyara imyirondoro iriho ubyaza umwana w'imyaka nk'iyi 14 nube wahamagara abanyamakuru nube watangiki wahamagara kuri ribu ubibagezeho ese uri muganga nyabaki hategeka imana sirasi n'umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Mageragere yatangaje ko uyu mwana nuwe bagiye kumwitaho bikwiriye nk'umurenge gera ngo icyambere cyo gukora cyihutirwa hari kubanza kuramira ubuzima bwo mu Nyarwanda bwo muturage wacu mu murenge wa Mageragere uwo mwana akeneye gukura ndetse na nyina akeneye kubaho neza ubuyobozi rero twiteguye ko umunsi weje rwose ntushaka kurenga tutaragira icyo tumufasha kugira ngo nawe abashe kujya mu buzima bwiza dore ko ejo mu rwego rw'akarere twarunshinze igikorwa kigamije kurwanya igwingira urumva ko uwo ngo tugomba kumwitaho uko bikwiriye ikindi kigomba gukurikiraho gikomeye nubwo ikirego cyatanzwe kiri muri ribu no gukoresha imbaraga zose kugira ngo iyo nyanga birama yahohoteye uwo mwana w'umukobwa nawe abase gufatwa kugira ngo ahabwe ubutabera uwo mwana nk'ubuyobozi ahubwo mutugire neza rwose kuba tu ayo makuru y'imibereho ye hari uko muyaduhaye turamufasha ku buryo bukomeye kugeza ubu uyu muryango bavuga ko ikirego cyari cyaratanzwe bagasaba ribu ko cyakabaye kihutishwa kuko ngo bo kugeza ubu nta makuru bafite y'uwashutse uyu mwana akamutera inda gusa ngo hari aho bakeka yaba yihishe bagasaba ribu kubafasha uyu mushiki wabo Sariha akabona ubutabera iyi nkuru tukazakomeza kuyibakurikiranira ibarushimwe bihoki Kevin Christian BTN TV I Kigali uzamukunda Sauda ni nyina wabo wa mushiki wabo Sariha yatangaje ko mu bakwiye kuba bakurikiranwa n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu harimo n'ababyeyi be kuko nabo babigizemo uburangare nubwo avuga ko yabase cyangwa nyina ngo bose bishwe n'ibiyobyabwenge ku buryo nta burere buzima bari guha uyu mwana ngo kuko rimwe na rimwe nyina yajyaga anamutanga ngo ajye gukorera amafaranga ari nyina yishwe n'ibiyobyabwenge ari se yishwe n'ibiyobyabwenge kuko ni ukuvuga ngo kuva namwemeye turaturanyire ya mu biryo aho twari dutuye yamwemeye ndumva na myaka ibiri ishize amwemeye ahagereye iri kibungo kandi barasa amaze kubona ko yakuze ni ukuvuga ngo ubutabera twabazaga ababyeyi be bakatubwira ko bari kubyirukankamo ikindi gihe twambaza nyina akatubwira ngo nago nsa nk'uwabimpamvu nabigiyemo nuko nyina twamubajije akatubwira ati noneho barahinduye ubundi yatubwira ko ari kubyirukamo ikintu nsaba ribu turasaba ubutabera bw'uyu mwana ikindi nkanayisaba n'umutekano wanjye kuko numva ko sogo kuwateye uyu mwana inda numva ngo ni umusirikare wateye uyu mwana inda w'umubyara ni umusirikare umuntu wamukoze biriya ashyikirizwa inzego abihanirwe nkongera hari ikintu ushaka gusaba gribu icyo kintu cyarambabaje uno mwana ejo bundi arwaye agiye gupfa narababaye uno mwana yarabyibushye cyane ikintu cyambabaje narababaye ni arapfa ribitamenya aya makuru bakurikirana uriya mugabo azangiza n'abandi kuko amakuru mfite niko kazi ke akora ko kwangiza abano bana nagaruye wenyine abo babyeyi b'uwo mwana papa we na mama we mu butabera bw'uyu mwana kuko barimo barafata uriya mugabo wakoze bino ni ukuvuga ngo baramushyigikiye kuko iyo baza kutamushyigikira baba barafashe umwana bakamubungabunga bakamuba hafi ariko ikintu kibabaje nuko n'ahantu agiye kuba nyina umubyari yahamenye aza yasinze akaza akabatuka wenda uyu nguyu kubera ko ari wo mu muryango naza bazarwana kuri uyu munsi yatangaje ko yageze kuri ribu agiye gutanga ikirego ariko ntiyafashwa nk'uko yarabyiteze ngo kuko yasabwe kujya gutanga ikirego ikibungo aho uyu mwana yaterewe inda nyamara atabibonera ubushobozi kuko batanabona ibitunga abana bombi mu buryo buboroheye ndetse n'ingendo zose bakora bazikora n'amaguru cyangwa bagafashwa
wagiye kuyaha ruguru niyo kuri rafiki baratubwira ngo nta kintu batumarira ngo tujye aho umwana bamukoreye ibyo bintu ngo cyangwa tujye aho ahavushira ngo tuzane icyerekana ko ngwaru waho ndavuga ni rero nireka nje tushakira testation de naissance y'umwana kuko byanze bikunze kuri libu bazayikenera ndagira testation nagize amahirwe nibangoye bansaba amafishi bayima tujyaragarete tugeze aragarete umupolisi watwakiriye aratubwira ati wa mama we sinakubonye siwaciye kuri televiziyo arambwira ati yewe ati nanjye nabibonye birambabaza atariko byakabaye byiza ikirego mukijyanye Kibungo. Umuvugizi wa Libu Dr Murangira Thierry twamumenyesheje iki kibazo maze mu butumwa bugufi adusubiza ko uyu mwana n'abamurera ejo bagera kuri Libu ya Rwezamenyo bakabakira nta mananiza. Mushiki wabo Sariha w'imyaka 14 y'amavuko uhagatiye uwe w'amezi 7 mu marira menshi atangaza ko aterwa ipfunwe no kuba yarabyaye akiri muto agatangaza ko ahangayikishwa n'ubuzima bushaririye anyura namo n'uyu mwana kuko ngo hari nubwo atabona igikoma nk'umubyeyi. Kwiga biranatera mpita mivamo ndabyara nigaga mu wa kane primaire ahagana he Ikibungo namubyariye Ikibungo. Ufite imyaka ingahe? Imyaka 14. Wamubyariye ku bihe bitaro bya Kibungo bikuru nubaye mu buzima bubi kurya ntago tubona uko turya turya yabonye ikiraka cyo gufura nubwo ntago njye nk'igikoma kandi mba ngomba kumwonsa tubayeho nabi cyane kunera umwana birangora no kwiga ndashaka gusubira mu ishuri ngo mbonye unera inkunga nkasubiramo nasubiramo ndabishaka. Uba wiyumva ute rero kuba ufite umwana ukiri mutoya ungana uko? Mba niyumvamo nabi, mba numva namuterura, namuha nibera ndi kumwe n'abandi. Basaba kuba bame bajya bamfasha bakampa ibyo kurya bakampa n'ibyo kwambara kuko umwana wanjye nta myenda agira yo kwambara. Nta n'ibyo mbona byo kumuha byo kurya kuko yagejeje igihe cyo kurya. Afite amezi arindwi. Ibarushimwe bihoye iki Kevin Christian BTN TV i Kigali.